good nongeye kubasuza nongeye kubaramutsa nongeye kwifuriza kugubwa neza aho muri hose abanyarwanda bari mu Rwanda bari hanze yarwo mu ntara zose zigize igihugu ariko nanone no mu bihugu byose bigize imigabane yose y'isi uyu munsi rero nabwiye ngo nagiye ahantu bita Norvège nasuye abageni bari mu kwabuki harimo no kwabuki ku raperikazi Candymoon supplier uyu nyicaye buryo rero ni umutware wiwe baherutse gukora ubukwe mu minsi ishize bro twibwire re ya amazina abanyita yakaremye abdara abdara yego meze neza uri mu kwabuki neza cyane uraboneka neza cyane ahantu bari gushaka ubuki urabona buri buboneka burari hamwe na mata n'ubuki na mata byose none kagisi ka mbere nakanyweye abdara meze neza ndaba meze neza cyane kandi wa mutsindi neza cyane nicyo bivuze umva koko ariko umuntu uri mu byishimo uhita umubona byanze bikunze bro nari ndimo ndaganira nawe mu kanya arimo yambwiye ukuntu mwahuye buriya rero hari ukuntu kendi we yabivuze njye ngira ngo ni bya bindi bye ashobora no kujokinga simbi menye nyibwirira undi kendi mwahuye gute ewa natwahuye sije nari umufana wa P Fla nza kujya kumusura muri gereza yarafungiye Mageragere kuko ni naho nakoreraga akazi none ngiye yo nza gusanga Candymoon yari yica yantu yahageze saa 2 mageze gye mita mpamagara piko kubera akazi baramunzanira bamuzanye ngiye kubona mbona na Candymoon arahageze tuvuga se uyu ni iki arambwiye ati ni Candymoon ndabwiye ni byiza cyane tuza kuvugana gutyo tukomeza tuvugana kuri telefone ndabyibuka hari mu kwa 2017 mu kwa munani kopi yaburaga nk'ukwezi ngavemo tuzakomeza tuvugana kuri telefone tukaganira cyane yabiza kugiraho numva njye muri njyewe burya ngo uwawe ntahajya numva muri njye yajemo namukunze ndabimubwira mbimubwiye nyine aza kumbwira ngo ngije ni bimwe by'abafana nyine ngo ndabizi ko nkunda nk'umufana eh ana bro nashatse guhita sibana nimero ye nashatse gusiba nimero ye oh ana ndavuga ni ah by'abafana ndagano ya ni biri serious kandi n'urukundo ruzima arambwira ati ah katurebe uko uzitwara nicyo kizaguha kugukunda nanjye ndavugana nanjye ku mutima kuko numvaga ko nta mu muco wacu wa Kinyarwanda nta munyarwanda utsindwa duhora dutsinda numva ko ndavuga nti nzagutsindira byanga byakunda ndibwo nanjye nakomeje gukotana nyine nkuko abivuga ngo ngo barakotana nanjye narakomeje ndakotana nza igihe kiragera ndamutsindira Igihe kigera uramutsinda none uyu munsi wamaze gushyiraho ikirango byararangiye ugeze kumbwa ko ari umufana wa P ubusanzwe umuziki wa Candymoon we wari uwuzi wenda wushaka kutana umuzi ku muziki we wari uwuzi umuziki nari nkuzi kuko hari indirimbo nyinshi nagiye nawe namwumvagamo nkumva iza P ko nkunda rap cyane rap yo mu Rwanda ndayemera nuko nyine igira gutyo kumva hajemo akantu tamenya ariko nkunda umuziki nyarwanda cyane nge warakumvaga umuziki wari uzi ariko ntago ari umufana we mbere nari mfana gapi kuko ntago ntago ibyo ndese nambeshye se nkubeshye ariko nyuma hise umu umfa none se urumva nawe ibyo byo urabyumva ko nahise sino kuba umufana gusa ahubwo cyo cyaga ndashaka ko nifuza ko yagera kure mu muziki we hari ukuntu rero abantu bagiye yanabimbwiye abantu bagiye bakubwira urusuriya muri aperikazo za mushobora abantu banywa ibyo byabwenge urumva ibintu yirirwa akora n'abanyamakuru cyangwa se abahanzi bagenzwe cyangwa producers ayo magambo wajya guyumva aya magambo narayabwiwe cyane menshi arenze ariko kuko njye narinzi ko nta munyarwanda utsindwa yarabimbwiraga nyine bigaca mu gutwi bigasokera mukundi nkavuga icyo nzi nuko nyirubwitewe ntagarambira kanwe icyo kiyo byabwenge kandi ntago nta nabo banyamakuru nta kinabo ntago ndabimubonamo icyo nemeraga nicyo ubwe yambwiraga naho undi muntu icyo yambwiraga ngo ibyasohotse mu bitangazamakuru barasohoraga kugira ngo nabo niko kazi ariko icyo we yanyibwiraga ku giti cye nicyo njye nakurikizaga kuko
nta kindi kintu agomba kuba nakumva. Nta kindi kintu wagombaga kuba wakumva. Uza gufata icyemezo rero uvuga uti wa mukobwa nakunze, nakundiye filia za Mageragere, reka noneho mumenyeshe ko tugiye kubana. Ubimubwira yabyakiriye gute bro? Ah, wana narabwiye ni ngiye ndashaka ko twabana tugakora umuryango. Nawe nta sinzi ikintu yabifashe, abanje kuvuga ati ariko sibyo nibyo. Ndavuga nibyo nkubwiye ntago sinagari sinabuza ahantu najya gukinira comedian. Naje kubikubwira ko atari comedian ni mbikubwiye nk'ukuri. Arangije aravuga ati birashoboka koko ubwigiye kintuzabe tuzicarenge nawe tubipange turi babiri koko nk'ukuri tureke kubivugira kuri telefone. Icyo gihe nene namubwira kuri telefone twaricaye turabipanga ndamutumwere kuko bigomba kugenda. Tuza kubyemera kandi biraba kandi biba neza. Biraba kandi biba neza. Ubukwe bwarabaye, urabizi n'umunyamuziki n'umuraperi kazi. Aribuze gukomeza umuziki? Nicyo kintu cyatumye yambwiraga imbogamizi zafite mu muziki za buri kimwe. Ikintu cyatumye nifuza ko nonge ngomba agomba gukomeza, agomba gukomeza umuziki cyane ahubwo noneho ku buryo yagera naho ayifuza nawe ubwe. Aho yifuza kuba yagera nanjye ndifuza ko yazahagera kuko ntago icyo namukundiye namukundiye ko n'uwo muziki awukora nakore ntago namubuzi icyo akora kandi yishimira mu kintu namukundiye n'icyo namwijeje kumukunda namubwiye ko buri cyo yifuza buri cyo ashaka azagikore mu gihe azabona ko ari cyo cyukuri koko. Candymoon umuraperi kazi wari ufite izina nibyo bintu byatumye umubona ukavuga uti ni nk'utwe tuntu nawe wabonye ukavuga uti ko no mukobwa yazambera umugore yazambera umufasha nibyo bintu wamukundiye. Ya kintu namukundiye giye muri we ni umuntu ugira ukuri uvugisha ukuri kose akubwira ukuri icyo akubwiye kiba ari cyo kandi namukundiye ko ari umuntu uri serious buri cyo akora. Nyine hari abantu bakubwira ati abaraperi aba bahanzi nta muntu ugira ukuri n'ababeshyi n'icyo ariko nasanze nyine ni bya bindi by'abanyarwanda tukivuga ngo turacyashaka ngo umuntu uvugishwe n'ubugeni igishakamba ariko burya buri wese agira ukuri muri we kandi buri wese yaba uwo yifuza. P Fla wahoze uri umufana we uyu munsi yabaye umuruhanga birangiye aguhaye umugore none ubanza ubufana bwikubye kabiri. P just nyine nari umufana ariko none ndi umufana none nkaba n'umuvandimwe nga ni buri kimwe nono cyanjye urumva ko ewana ni ibintu bigomba kwikuba nyine ampaye umugeni na warabizi njya muhamaga nkabimubwira ngo ngani piwe warakoze arandemeye arandemeye nago njya mbihakana ewana hangaho yarakureme ndabyemeye ndumva ndabyemeye arandemeye mujye mufana abahanzi nyarwanda nibo bashobora kukurangira n'umugeni bana bigahura ushobora gufana umuhanzi ugasanga mu bafana be bandi harimo umugore wawe nta wamenya so ngayo ngo kuri no rugero rwa mbere bro. Ubutumwa rero ku bakunze umuziki wa Candymoon kuko Candymoon yambwiye ngo ni ubu ngubu manager officiel yabonetse baho ubutumwa bubihere we yabivuga akabona ibimwe by'abahanzi we bubihere ya Candymoon araje bamwitege ajaje kuko ndumva afite projet ndende yo gukora afite ibintu byinshi byo gukora kandi arabikora bibagezeho cyane nk'abafana biwe so wakoze cyane. Anaho rakoze cyane. Amaso ntahumbye ijoro twatoje umubiri, ikaramu n'impapuro bisasa uburiri. Life ni hasi mihandi duhu rw'amenyo medi ikeneye utunze bya mirenge ku ntenyo. Support ya Kapari Sex ngo aguhe sign, abakagusunitsa ari bo bagushyira down. Ntagucika intege twe turacyakota n'inkotanyi ku mutima twatsinze sotana. Twararize twarihanaguye bro, twandika agenda nyinshi zaruzuye phone. Bakunda byacitse no kutuvuga amadefo badutunga urutoki nyamarenye zibari. Ho ra Yambi TV hano ndi rero ni mu karere ka Nyarugenge of course ahantu bita Norvege nasuye Candymoon surprise umeze gute Ken meze neza dusuza abantu ku cyumweru babwira uti bimeze bite tujye gusenga arije ndi ari insengero ntibazifunguye emi ako wikubahirizwa mabwiriza bubahiriza amabwiriza basigemo metero ibintu byo kujya mukora kora kuduseke twamato reka reka nimutubahiriza amabwiriza udupfukamunwa hafi gukaraba intoki umva abantu bajya gusenya mu nzu turabasohoramo murabona ko umuhe rugenda ugabanyuka turashimira iyi leta yacu kabisa iri kubikora fresh
Niba wakurikiye Candymoon ko ntari kuganira wakabaye umenye impamvu namusuye urabona ko ikiganza ari gukoresha gitandukanye n'icyo yakoreshaga ubusanzwe. Ken, nje kugusura home bivuze ko mu minsi micyangwa ukoze ubukwe rero masaha make ashize. Ako ntago bizi koko nagombaga kubutaha ndabuswata ndavuga noneho sasa ndaza amasaha 48 atarashira nokuri ewa imana yatugiriye neza nakoze ubukwe umva mbese amashimwe ni menshi ku mana kuko hari agatitre tuba dusanzwe twihariye abantu babasani surtout muri range ya hip hop mana we ngo nta muraperi kazi wabona umugabo nge nakoze ubukwe ubiciye ndakina okay. Ubukwe bwabaye ryari ukwe bwabaye 25 bo habaye imihango yose uko biteganywa gusaba no gukwa kujya mu murenge no gusezerana imbere y'Imana ipingo ndaryambara asigaye kazi kose ehehe mu murenge mwabyabereye byabereye hano ifo ku murenge wa Nyakabanda yego hanyuma gusa no gukwa n'indi mihango byabereye eh byabereye kerike pare nyine kuko urabizi ko kiragiye amabwiriza atemereraga abantu ko nyine bibi bintu bya rwaserera ariko twe twabikoze kizungu dushaka ahantu nyine turiherera turabirangiza turi bake cyane kuko twubahirije amabwiriza kuko urabona ko nta n'umuntu wabimenye ubu ikintu abantu bari kubona ni amafoto meze ntya ni amafoto shera rimpa mpereza karabavuga ati baby tugende. Okay. Impamvu rero yabaye inkuru itunguranye cyase byabaye bishya muri game n'ukuntu nta nubwo byari bisanzwe bizwi ko uri mu rukundo tuganiriye gato ya kurugendo rwe rw'urukundo yego nubundi nyine wakunze iki gangster oya hubiye biza kwa iki gangster mwari kuzamutona mu binyamakuru twongera duhitinga twongera nyine wende jo bigapfa abo twakundanye mukabamenya kagwisa umurongo w'ibintu bitari ngombwa ubwo rero impamvu uyu munsi naje mwitangazamakuru nkemera kuba natanga iki kiganiro nuko none ubu ngwakazi nikose original. Okay. Mwatangiye gukundana ryari d'abord yatangira utubwire yitwa gute kwanza? Tubwire umutware bana muvuge mu mazina ye. Sheri wanje umugabo unkunda. Uriya mugabo arankunda arabikubwira kuko nawe urabizi reba kariyeri yacu ubwayo. Reba background tuba dufite ntago biba byoroshye. Reba rero guhatana kare bati ah ehejo undi ni bwambwe ati sha none ndagutsindi yumva rwose ibyo nigize n'ukuri n'umwana mwiza yarakoze kwihangana shagiye ahura n'ama challenges abantu bakamuca intege noneho ahantu abera igitangaza ati ibyo nibyo mukundira ubona gaturuka nawe ati warasaze hati umuntu nkuriya wamujya atapfute bariya nibo mba nshaka yemwe bantu umva uyu mugabo wanjye aze kubabera icyitegererezo umuntu ushaka kujya mu rukundo rugakomera umuntu ushaka gukora umva ibintu by'abantu bitagira gutya uyu mugabo aze kubabera urugero. Mwatangiye gukundana ryari? Mbo twatangiye gukundana ngira ngo twamenyanye 2017 yego twahuriye ahantu hitwa Mageragere. Sinyibutsa P Fla yari muri gereza ryari? Yari muri gereza mu 2017 yego ni ukuvuga ngo nagiye gusura P Fla bamuriyeyo n'umukunzi nawe yaje gusura P Fla yego nawe yaje gusura P yego bo bari basanzwe ari abafana bacu bo je ntago yaranzi yaraje gusura P nyine P ubwo mpageze nyine P baravuze ati ati se wamonye kandi umuntu aravuga ngo he ngo ntago narinzi ko ari we ngo nuriya rero nuko nyine tuba turamenyanye akanimero tayari ubwo muranga nyine na uramwe Kapiropi aba yarakoze umuti Kapiropi yakoze umuti nari nzi ko aribuze mu bukwe ndamubura ariko noneho gusa nawe nyine arabizi ukuntu mwari amaji ntabwo byari kurangira ataguhaye umugabo cyane yumva nanjye natangajwe n'ukuntu ataje kuntanga kandi yarabizi ariko bo yaransobanuriye ngo yaje guha n'utuntu twatumye ataboneka ariko n'ubundi azadusura. Murahuye Mageragere agiye gusura P uwo munsi nibwo mwahise mutangira kuganira byimbitse cyangwa ubwo nyine yarambwiye ati umpe nimeho yawe ndayimuha noneho nyine tukajya tuganira ibintu bisanzwe biraho nyine
tukajya mu makonseri tugasora indirimbo umva ewa nari umufana nyine twasora ibina kadupostingira umufana wawe twasora ibina kadupostingira twakora ikintu akavuga teko muziko bakoze gutya na gutya nyine bigenda bo bigenda bikura tuya nyina ngabona re interese nyine kumenya wenda makuru yanje akageza kujya ngira inama ati wenda urabona muri yo career gutya na gutya ugerageza ugire gutya na gutya mbese ibintu mbese hari ukuntu ubona umuntu nyine aguhereza ibintu biri positive mu buzima bwawe nyine rimwe nkanavuga nti ngiye kubivamo ibintu ugemba mbona ibintu byo kunyicira inana nta kintu kizima ntacya kamwe atari kihangane ihangana ugerageze we ntukumve kucitsa intege uri ukucika intege ahubwo ni kubugiye kugerayo agatuma rero nyine numva mfite motivation buri munsi yo kudacika intege buriya niyo mpamvu wajya kubona nkabona zahamwe numva ntubunana ngiye gutwika ubwo nyine wagambwe takose ubwo nta ndirimbo ni muri busohore nkavuga niganze rwose so byamutwaye igihe kingana iki nyuma yo kumuhuye for the first time kujyaho noneho ariko cora kugera ataiko kandi reka dukora umuti bo urumva hazamo kuganira mukamara igihe muganira noneho hakaza kuba ikintu cyo kukubwira ati wenda naragukunze urumva urabyumvute nanyaye yombwa atabadukunda se kari benshi shabwo urumva ibyo bitangaje nyiruka mubwira ati se bitwaye iki ubanje kumubwira ati none kusanzwe unkunda se ni ntubundi ari kuri umufana tika ntago nibaza ko wafa n'umuntu udakunda Ati oya tindashaka nyine dukundane nyine ibintu biri serie nyine dukora ibintu biri serious nyine dukundane nta wamenya aho bizagera. Hari nkajya rugo. Bo hari nko muri 2018 nko mu mera za 2018. Amazu mwaka. Eh tuganira gusa ari ibintu biraho wari umufana yari kunkurikira koko. Umva. Umva cyane. Urumva? Noneho ubwo ngubwo ndavuga ate okay ntacyo reka tu nyine nta kibazo ariko nkumva nyine ko ari ibintu byo kwivugira nyine ubwo nyine ari utugest umuntu agenda akora nyine ukabona ko bya bintu atari blag noneho nyine ubwo akoko yakomezaga nyine agenda bakora ibintu bimwe na bimwe bobo nuko agenda yitwara nyine ndavuga ntari ko reka tuzagerageza uyu musore turebe ubwo nibwo naje kuvuga nti ntacyo noneho reka reka ngire sheri yego from nyuma ya 2018 utangira kubaho ufite sheri biza gahunda yo kubana cyase hari cyo mu iminsi bakunze kwita gutera ivi bigezweho gahunda yo kubana yo yaje ryari bo urumva demi icyo giye nyine yamproposaga yarambiraga ati nyine ati nukuri ngewe mba nkomeje pe mba nkomeje ati rwose abibaye n'iby'amahiri ngiye twazibanira ubwo already nyine we niyo rinyi yagenderagamo kandi nanjye nkareba nkavuga nti koko ako nkajya mvuga ati urani ni brag ubyo bintu byakunda noneho nyine akazabimbira gutya akabimbira gutyo noneho umutsi namubwiye ati nta kibazo yarambwiye ati nyine okay ubyemere ko ntacyoze ari kuvuga ati n'indi gahunda izahita ikomeza ubwo rero nuko nyine ubundi byagenze ubanza ariko aramugoye kenda ubanza aramugoye kiraperi kazi ntago gukunda ari ibintu byanyu araza kuzivugira ariko Ako nukurinzi ko namugwe buri yange ndi no stress sinjya ngorana nabona nta stress za ariko yego yavuye kure ehe oya nyine mu mafro y'inyuma Nara nyine oya nukuri ntago namugoye ese ko ari mwiza ni icyo kintu umwana mwiza nta kibazo ah kanavuze ati ni okay ni original ndatwika gahunda z'ubukwe mwatangiye kuzipanga ryari bo twatangiye kuzipanga ubundi mu kwa gatatu k'uyu mwaka tugiye kubona tubona covid iratugonze itugonze rero turavuga reka turebe ukuntu ibintu bimeze none tuzongeye dusubukure gahunda bo ku mpamvu rero z'akazi kenyine najya akora rimwe na rimwe bo kuboneka biba ari hatari niyo mpamvu rero ubwo twagiye kora twana covid iguyemo yagwamo noneho tuvuga ati noneho izongera idufate nicyo gero twahise tuvuga tubu noneho no kwihuta imbere cyane ubukwe bwacu twabuteguye mu kwezi kumwe gusa bita birangira yego
ni sawa cyane. Ubukwe burabaye, ubu ngubu uri umudamu. Muziki bite ko usanzwe uri umuraperi kazi, kandi rap cyase hip hop n'umuziki abantu bakunze kuvuga ko ni w'abasore cyase ni w'abantu w'abajene bagifite amaraso ashyushye. Urakomeza ukorera? Ndakomeza nkore rap ayikunda kubi. Ayikunda kubi bwo manager yabonetse umva ubu none mwitegure ubu nibwo ngiye gutwika neza ibyo bintu haro bivuga ubu none ndi kuvuga ku ncuro ya nyayo kuko buri nabaga ngira ngo ntaca abantu bangi intege bahore bavuga ngazaza none nange kuzamura amaboko mvuye ngo birananiye ubu iyi ncuro nago biri bunanire ewana ibintu ni tayari original ha wigeze kuvuga uti nanze ko nanze kugatindaho before reka nkavuga umugabo ugeze kuvuga uti abantu bamuciye intege bakunze kumubwira amagambo menshi kuri Ken hari ibintu byinshi wagiye nawe wumvuka ukavuga uti nk'ibi ngibi baba bimubwira kubera iki ni nk'ibyo bintu bya bamubwiye nawe yabikubwira ukumvura bangabye uwe nyine niyo uramura kuvuga ati hari abantu babana beza uwe ntarwo yanabimbwiraga wenda mu rwego rwo kunca intege arambwira ati uziko hari umuntu wanganirije hataka nk'urugero mu buzima bwanjye kendi nakwitwa kendi si nta kiyobyabwenge nkoresha mu buzima bwanjye imana niyo ntanze ho umugabo ariko kajya kumva umuntu arajamwe aramubwira ati none se buriya ibiyobyabwenge akoresha uzabyipevera ati none se buriya ati sha warasaze disi ati subu ngubu urabona amaherezo yawe araya atupfuye rubirwi yo atupfuye nabi aturahombye none we nyine akaza kubimbwira kukumva twe twari tuziranye tusangira azi anzi neza nyine akaza kubimbwira ndimo ndaseka ngahita nseka nyine akambwira ati ariko abantu bameze bate atuzi ko isigoye none rero ubwo bikajyana nuko wenda siyo wa mbere pe twaba dukundanye oya harimo abantu bagendaga bangatira kubera icyo kintu ukabona nyine bibi cyane abahungu se no bamupfikize babwiye ngo ukoresha droge ngaba raperikazi ngo nase ngo muraperikazi uzagira umugabo umwe ngo nuwuhe ngo byonyine ngo kujya bajye muri za studio ngumva ngo kujya se bajye muri bari abanyamakuru ngo utekereza se ko wabikorera ubuntu none se mi ko waje kundeba hano hari ikiguzi hari ikiguzi abantu bishyira abo banyamakuru nabo ndabakatiye abanyamakuru n'abana beza emiko yafashe inzira kansangano muri Norvège avuye mu mujyi ubu se hari icyo twapanze hari icyo twavuganye hago mujye muko do ubwo rero bakagenda akamubwira ngo ubwo se ngo urabona ngo sha ngo urambaje ngo ubwo rero ngo burano ngo witwa ngo ufite umuntu ngo uriya ni umugore wa P bahita gushingira kapiro bakigiye kapiro pi ibintu bibi bamuhaye pasi imva nyine we gahunda yabaga izi nyine agahita seka niyo mpamvu imana yaguteguriye inzira umva imana ni hatari imana ni hatari ni bihe bintu wakundiye uno musore yahoza n'umufana wawe original yahoza n'umufana wa pi biza kurangira mumenyanye ariko asanzwe azu wenda muzika we sinze araza no kubimbwira birangira nawe wabaye umufana wawe noneho birangira mukundanye nibihe bintu wa mukundiye ukavuga uti rero n'umusore wa umufana wanje uyu munsi agiye kuba umusore w'urukundo rwanje icya mbere ni umuntu uri positive yego icya kabiri sha ni wa muntu use na sinzi ukuntu namukubwira nyine mbese urabona hari umuntu uhagacira icyo ushaka yes akavuga ati iki uragishaka urumva kiri bugushimishe gikore nta ntera stress naki tekereza urabona nka gutyo nshaka kumbwira ngiye muri studio akambwira ati sawa sheri ugende ati ikibazo uramutuye n'ikibazo cyawe keneze ko nza kugufata abari bwumbwira naho ubundi rwose good luck ahubwo ibari gufasha ibyo bigende neza n'abantu bakiye babikora kandi agagacira umuziki wanje cyane akavuga ati yes ati ibi bintu nimba ubikunze bikore sinitaye ku by'abantu bazavuga n'ubundi umuntu azarinda apfa bakivuga genda ahubwo yaba watwikaga ku rwego rw'isi urumva umuntu wo gukundira ibyo akagukundira ukuri nta gutere stress umuntu mana ntacyo wamunganya ni Revencent wakoze ubukwe turi Revencent bivuze yuko byanze bikunze nibwo gitangira kwa buki nabo bivuze ngo ngusanze mu kwa buki reka myemere gutyo urava mu kwa buki udukubita umuzigo mubi cyane reka nshimire Big Town yamaze kuntegurira umuzigo iyo mvuze Big Town ubwo ni Bakti ni studio Bakti ewana mbese dufite ubu baneguriye umuzigo witwa Ifitina get ready
fitina abantu bafite amafitina ariko bavuga ngo eh okay this is the time ubu noneho ehe ikinyarwanda umuntu akaza akavuga ibi nakakugamba ariko atazi ko imana yo yamaze gutegura hasi no hejuru ubwo ntiwa yanditse ugendeye kubirirwaga bamubwira oya nta nubwo navugaga muri rusange ntabwo ari wariko nta nose kaburamo nabo babwiriramo biyakire ntiwaburiraho so ngayo nguko ni Candymoon surprise uko biri kose rero nagiye mu rugo iwe niho namusuye ari mu kwa buki ntago ndi umuvugishe arenze menshi kuko menshi yo yayavuze already so Candy ijambo rimwe ku bakunzi b'umuziki wawe ba hip hop ba benshi bari bazi ko wanacitse intege by the way ndabakunda imana irabakunda umuziki wanjye ubu nibwo nkiza management yabonetse kandi noneho idafite imbogamizi ndaje dutwike ya masterje yanyitegure gushya ndagarutse dukomeze kwirinda coronavirus dusige metero dukaraba intoki neza ewana hasigaye akasikose